Habayeho umugabo akitwa Rutegaminsi. Yari umutindi, agatungwa gusa n'inyamaswa zaguye mu mitego yabaga yateze. Bukeye Rutegaminsi ajya gutega, ageze mu ishyamba aratega maze haza gufatwa impongo. Impongo iramubwira iti: "Rutegaminsi rwategera wantegura, ntundye ko nanjye nzagutegurira nkakwishyura iyo neza." Nuko Rutegaminsi arayitegurira iragenda. Haciye umwanya uwo mutego ugwamo igitagangurirwa, kimubonye kiramubwira kiti: "Rutegaminsi rwategera wantegura ko nanjye nzagutegurira." Aragitegurira kiragenda. Hagwamo ifuku nayo iramubwira iti: "Rutegaminsi rwategera ko umugabo ateze ko ariko ategurirwa wantegurira irya none nzakwitura iyo neza." Arayitegurira iragenda. Haza kugwamo imbeba nayo imubwira kwa kundi arayireka iragenda. Hagwamo inyaga n'isazi bimubwira uko ibindi byamubwiye nabyo arabireka biragenda. Hagwamo noneho umuyaga n'inkuba bigenda kwa kundi yagenje ibindi biragenda nabyo. Hagwamo inzoka nabyo bigenda bityo. Byose bihetuye kugwa mu mitego kandi ariko abitegurira. Bukeye atega Imana. Imana igwa mu mutego yari yateze. Imana iramubwira iti: "Rutegaminsi rwategera uko umugabo ateze ko ariko ategurirwa wanteguriye." Ayitegurira iragenda. Imana igiye kumugororera iramubwira iti: "Umukobwa muzahurira mu nzira uzamurongore umutunge kandi ijambo azakubwira uzaryemere." Imana irahindukira ijya kubwira umukobwa iti: "Umunsi wahukanye akaza kugucyura uzatahe." Uwo mukobwa yitwaga Nyirabintu. Rutegaminsi rwategera aragenda maze ageze mu nzira ahahurira n'umukobwa mwiza cyane, amujyana iwe aramurongora. Mu gitondo ngo ajye kubona abona inka nyinshi n'ibintu byinshi cyane, asanga yabaye umukire cyane karahava. Hashize iminsi Rutegaminsi ajyana n'abagaragu be kureba inka ze zari zagishe. Mu nzira abona urugo rwiza, abaza abagaragu be ati: "Hariya ni kwa nde?" Bati: "Ni mu Kabira kaboshye." Atwarwa n'ubwiza bw'urwo rugo araboneza ajyayo. Ahageze ahasanga abakobwa batagira uko basa, baramuyora bati: "Ntaho ujya urarara aha ngaha." Rutegaminsi aranga, yanze abakobwa bati: "Mbese ubwo ni ugukunda gutaha gusa, urasanga wa mugore wawe ufite umurizo." Bati: "Kandi iyo ajya kuvuga umutsima aheza abagaragu akawuvugisha umurizo." Rutegaminsi ntiyari abizi. Abakobwa ntibamubeshyaga niko yabigenzaga. Rutegaminsi ahamara kabiri, bukeye ataha iwe asanga umugore yarabimenye bamuzimuriye. Rutegaminsi araceceka n'umugore ntiyakoma. Bumaze kugoroba umugore ajya kuvuga umutsima, umugabo we aza yomboka, ararunguruka abona umugore we avugisha umutsima umurizo, kandi koko yaheje abagaragu be. Amaze kumubona yisubira hanze. Bagiye kurya umugabo yanga kurya, nibwo yabwiye umugore we ati: "Ibyo bavuze nabibonye." Ati: "Sinarya ibyavugishijwe umurizo." Umugore aramubwira ati: "Uranteye." Mu gitondo Rutegaminsi asanga ibintu byose byagiye n'umugore we yigendeye, arumirwa. Umugore we yari yagiye mu kuzimu ariko umugabo arabimenya. Nuko Rutegaminsi aragenda yicara ku nzira ararira arananguka. Inyaga irahamusanga iramubaza iti: "Ese urarizwa n'iki Rutegaminsi?" Ayitekerereza uko byamugendekeye. Nuko inyaga iramubwira iti: "Ndagucukurira umwobo munini maze uwujyemo." Inyaga irawucukura, umaze kuzura Rutegaminsi ajyamo agera mu kuzimu. Ahageze abona undi mwobo muremure cyane, arareba asanga hari urugo rutagira uko rusa, abuze uko yahigeza. Igitagangurirwa kiraza kiti: "Rutegaminsi reka nkwiture ineza wangiriye." Kirambura ubudodo. Abumanukiraho agerayo. Urwo rugo rwari rwo kwa sebukwe, ni naho umugore we yari yahukaniye. Kwa sebukwe bagiye kubona babona Rutegaminsi arahingutse, bibaza uko yahageze birabayobera. Rutegaminsi amaze gutuza abwira sebukwe ati nje gucyura umugore wanjye. Sebukwe ati niba ushaka kujyana umukobwa wanjye uramujyana ubanje kunkorera umurimo nkutuma, naho rero nukunanira ntabwo uzamujyana. Bamuha indaro mu gikari ajya kuryama. Bukeye sebukwe aramubwira ati ino ducana imyase y'amabuye, fata iyi ntorezo dore nayityaje, maze ugende unyasirize urutare ruri hariya, zanzanire inkwi kandi zihambirize inzoka. Rutegaminsi yenda intorezo aragenda, ageze iruhande rw'urutare biramuyobera, nuko inkuba irahamugoboka irarwasa irarurangiza. Inzoka nayo iraza yihambiriza imyase y'inkwi, iramubwira iti maze nugera mu rugo unshyire hasi buhoro nigendere. Rutegaminsi ashyira ku mutwe arikorera aragenda. Ageze kwa sebukwe arambika hasi buhoro, inzoka icaho iragenda. Nuko babibonye barumirwa. Sebukwe arongera abwira Rutegaminsi ati genda uhinge ririya shyamba ryose, nurangiza utongore maze hasigare intabire yonyine. Iryo shyamba ryari rinini cyane rwose, ryari rimaze umusozi wose. Rutegaminsi ageze muri rya shyamba, inkuba irahagoboka irakubita, irambika ibiti byose hasi, ifatanya n'ifuku irahingagura iraharangiza. Umuyaga nawo uraza ujyana ibiti byose n'ibyatsi ibijugunya kure, maze hasigara intabire itagira uko isa. Kwa sebukwe babibonye barumirwa nanone bati uriya muntu amaherezo natwe azaturimbura. Bamushakira inzoga y'ubuki bashyiramo uburozi. Imbeba yari yabibonye iramubwira iti uramenye inzoga y'ubuki baguha ntuyinywe, irimo uburozi bwo kukwica. Bayimuhaye aranga ati sinywa inzoga y'ubuki, birababaza kuko atayinyoye ngo apfe. Bamwigira ubundi bwenge. Bumaze kwira baramubwira bati enda uryame mu ndaro yawe, ariko ntukinge turagukingira. Aragenda araryama, bakingira inyuma. Imbeba iraza ibwira Rutegaminsi iti bavuze ko bari bugutwikire mu nzu maze ariko simfite uko ngira. Muri ako kanya inyaga iraza iti ngiye gucukura umwobo maze uwujyemo. Ifuku nayo iba yahageze, birafatanya biracukura, bihinguka ku musozi wo hakurya yaho. Mu gicuku baraza inzu barayikongeza. Rutegaminsi yicokeza muri wa mwobo akira atyo. Bugiye gucya akavura karagwa gahise. Rutegaminsi araza ashyira ikirago muri rya tongo arasasa araryama. Kwa sebukwe babyutse basanga indaro yahiye, bati mbe Rutegaminsi iyi nzu yatwitswe nande? Ati simbizi nanjye numvise igurumana. Bati bite se utahiriyemo? Ati nashyaga ndora he mugira ngo ndinjije. Sebukwe ntiyashirwa, nibwo abwiye abagaragu ati abakobwa banjye ni benshi kandi bose barasa, nzamuhisha umugore we ndebe ko amukura mu bandi. Isazi ibyumvise iraza ibwira Rutegaminsi iti icecekere nzabikurangiriza, nibazana abakobwa nguhitemo uwawe, uzarebe uwo nzagwa ku gahanga akihungura, niwe uzaba ari umugore wawe. Bukeye bati Rutegaminsi ngwino ukure umugore wawe hagati y'abariya bakobwa. Abakobwa bageze hanze isazi irazigwa mu gahanga k'umugore we. Rutegaminsi ati uwanjye n'uriya wihunguye isazi ku gahanga. Baramubwira bati ujye ugenda ujye iwawe, ejo umugore wawe nawe azaza. Baramuherekeza bamusezeraho basubira imuhira. Amaze gutirimuka igitagangurirwa kirambura urudodo arurira ataha iwe. Nijoro araryama yicuye asanga umugore we yaje aherekejwe n'abagaragu, yumva n'inka zabira. Nuko Imana imusubiza ibintu bye byose, yongera gukira kurusha uko yari ameze mbere. Sinjye wahera hahera umugani. Murakoze nshuti za Rwanda 24, kurikirana uyu mugani, ni umugani ushimishije. Nagira ngo niba aribwo bwa mbere ugifungura cyangwa se ukigera kuri iyi channel ya Rwanda 24, ukore subscribe ndetse uduhe na comment, utubwire umugani w'ubutaha tuzagucira kugira ngo dukomeze dukorane kandi tubagezeho ibibanezeza. Murakoze, mwari kumwe nanjye Mombasa. Bye bye.